kugeza umunsi umwe mu bakobwa b'Abanyarwandakazi yateguye icyo kintu saa saba za nijoro. Uwo mukobwa nzahora mushimira. Saa saba za nijoro arampamagara, ndi kumwe n'abandi bajama, arambwira ati ngo uyu no mu cyumba cyanjye, icyo kintu arakinsavinga. Muri comment mumbaze ngo icyo kintu ni igiki, icyo kintu ni igiki. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Yes, yes, my people. Mumezemte, mezemte Kigali. Bujumbura, ndandi henshi upfa kuba wumva ururimi rw'Ikinyarwanda. So guys, abantu benshi bamaze igihe bambazanga, ariko kuba tuzi neza ko ukiri Kigali mu Rwanda utaraza China, wakundaga ku kintu bita ikivuguto. Ndakivuga ngarabye ndimisha, wakundaga ku kintu bita ikivuguto. Ubundi aho muri China ikivuguto ubasha kukibona. Guys, hari amakuru ameze gutya, ateye atya. Ikivuguto mu by'ukuri naragikumbuye kweri, naragikumbuye. Gusa hari igihe usanga iyo uri mu bihugu bitandukanye, iyo ugezeyo hari igihe usanga ikibazo cyabaye ari uko wabuze amakuru ahagije, cyangwa se wenda ugasanga n'ibyo bintu ushaka ntibipfuye kuboneka, ntago bihari mu buryo bworoshye. Ariko ubundi igihugu nk'Ubushinwa kirimo ibintu byinshi bitandukanye. Tuzagenda tubirebera hamwe, tuzagenda tujyana mu mavlogs agiye atandukanye hanze. Ubu nibereye mu cyumba iwanjye, ndarushe, narindi gukora utuntu mu kanya kashize. Ariko tuzajya dusohoka dutemberane hirya no hino mu malls, mu nganda zitandukanye, mu bintu bitandukanye, ahantu hatandukanye. Muzajya mubona ko buri kintu cyose hano ni nahita nko muri centre y'ibijyanye n'ubucuruzi, bivuga ngo n'ibintu byose, ayo mata, ibindi bitandukanye by'ubucuruzi byose urabisanga hano China. Ariko nahaje ntamenya ngo ndabishakira he. Ariko amata y'ikivuguto ya nyayo y'umwimerere nyine ya yandi, Nyagatare baranyumva neza, cyangwa se Nyanza baranyumva neza, amata ya nyayo nyine meza. Hano kuyabona nigeze kuyanywa ahantu hamwe muri resitora yo mu gihugu cya Turukiya, ni y'Abanyaturukiya ariko ikorera hano muri China. Amata y'ikivuguto y'umwimerere nababaje aho bayakuye, bambwira ko bayatumiza iwabo muri Turukiya. Ariko hano amata mbasha kubona, wenda nkumva ajya kumera neza nk'ikivuguto, ni flavored yogurt. Ariko iyi yogurt ifite taste nk'ikivuguto gisanzwe, nubwo nyine ntago kabura mu bumva arimo akantu karyohereye ukuntu nyine ukumva ko hari izindi produit bashyizemo. Ariko uko biri, kuko mu gitondo niyo mbasha kwifashisha mu mbyutse, ndetse n'ikindi gihe numva nkeneye kuyanywa. So ntago byoroshe kubona ibintu nk'ibi, ntago byoroshe kubona ayo mata, ariko nizera ntashidikanya ko iyi ari imwe mu mpamvu ituma nkumbura iwacu mu Rwanda, ari imwe mu mpamvu igomba gutuma ngaruka iwacu kenshi gashoboka. Kuko ntago mbyumva hari nzabagezaho story y'ikintu nakumbuye ngeze inaha. Baravuga ngo abantu ngo barwara muhuru kubera ngo abantu ngo bakunze, ariko nge nzabagezaho nzababwira ikintu nageze inaha ngakumbura nkakirwarira muhuru. Nzakibabwira mu yindi video, ubwo ntago nshobora kukibabwira. Ariko icyo kintu narakirwariye muhuru ku buryo najya njya gusura abandi Banyarwanda ahantu babagamo, muri kaminuza babagamo, nkababwira nti birakazi. Kugeza umunsi umwe mu bakobwa b'Abanyarwandakazi yateguye icyo kintu saa saba za nijoro. Uwo mukobwa nzahora mushimira. Saa saba za nijoro arampamagara, ndi kumwe n'abandi bajama,
arambwira ati ngwino mu cyumba cyanjye icyo kintu arakinsavinga. Muri comment mumbaze ngo icyo kintu ni igiki? Icyo kintu ni igiki? Njye kuva mu Rwanda ababyeyi banjye bari bahangayitse bavuga ngo eske icyo kintu nutakibona nugera China ntukibone bizagenda gute, kuko bumvaga yuko muri China byanze bikunze icyo kintu kidahari. Ariko uwo mukobwa nzahora mushimira kuko iryo joro icyo kintu yarakimpaye, numva nongeye kugarura ubuzima, numva ndishimye. Muri comment mumbaze aho hasi mumbaze ngo ni igiki. So guys, reka video y'uyu munsi ntibe ndende, reka tuyigarukirize aha. Tuzagenda tubana mu buryo butandukanye, tuzagenda tubagezaho byinshi byiza bitandukanye, vlogs, tuzatemberana. Iyi channel nta kindi ibereyeho, ibereho kugira ngo dusobanukirwe ubuzima bwacu hano China nk'abanyamahanga, nk'abanyarwanda by'umwihariko. Hari n'izindi gahunda zitandukanye tuzagenda dufatanya cyane nko mu bikorwa bimwe na bimwe dukora, tuzagenda tubibamenyesha. Kandi mwese tuzi neza ko, cyangwa se nzi neza ko mubikeneye i Kigali mu Rwanda, byanze bikunze mukeneye kuba mwagurira ibintu bitandukanye inaha. Nzagenda mbagezaho uburyo tubikora muri kampani yacu, uburyo tubagezaho ibyo bicuruzwa byose bitandukanye, cyangwa se icyo kintu cyose waba wifuza kugurira mu Bushinwa, waca DM ukanyandikira, tubibagezaho mu kanya no kuguhombya. Dufite ama order menshi cyane, uramutse ucikanwe, uramutse ukerewe, I don't know. Gusa vuba aha ndabishyira ku murongo byose, byose nzabifata muri video mbabwire uko bimeze. Gusa naka kangiza ikintu ushaka kugurira inaha icyo ari cyo cyose, just let me know. Reka nanjye rero video y'uyu munsi nyigarukiriza aha, tuzasubira bidatinze. Ntiwibagirwe gukora subscribe, ushobora kuba utarayikoze, it's okay, but kirikaho ngaho kandi hasi hari ijambo ritukura handitse subscribe, gusharinga byo ndabizi ko munkunda guys, I know with n'umutima wanjye wose. So don't hesitate sharinga video yanjye n'abashuti bawe n'abantu bawe. So nutinda uzasanga umuryango mugari wa J Universe waracikanywe utakiri muri uwo muryango. So kandi I wish ko abantu bose twaba turi kumwe mu muryango. Ciao ciao, bye bye.